ntabwo nzi neza uburyo ukundamo umwana wawe, ngewe wanjye ndamukunda, ariko iyo nshaka kwibutsa ni uko ntabwo tuba ababyeyi ku bana twabyaye gusa, n'abandi dushaka kubabera ababyeyi. Nimba aho utuye, aho wegereye hari umwana, yumve nk'uko uri umubyeyi niba utarabyara. Nimba ufite umwana umwe cyangwa babiri, ntabwo abo bana ari bo bawe gusa, hari n'abandi ugomba kubera umubyeyi. Umubyeyi mwiza rero hari ikintu agomba kwitaho umunsi ku munsi. Reka nkikubwire, icyo umubyeyi mwiza agomba kwitaho ni ubuzima bwiza bw'abana be, n'ubuzima bwiza bw'abantu be. Ubuzima bwiza bushingira ku kugaburira abana cyangwa se abantu bawe ibintu bizima. Ibintu bizima biva hehe? Ahanini ni ugushyira imbaraga mu bintu biri naturel 100%, bitongewemo ibindi bintu byinshi. Uyu munsi rero mfite ikibazo cy'ababyeyi bambwira ngo abana bacu ntabagira apeti, abana bacu ntago barya. Uyu munsi ndashaka kugisubiza. Muri Muzim Life and Growth niho honyine dufite hizewe hari product zinatirel 100%. Dufitemo na supplement zitandukanye z'ingenzi ku buzima bw'umuntu. Imwe muri izo supplement niyo bita MyChoc. Uri umubyeyi urifuza umwana akagira apeti, iyi MyChoc niyo product naguha ushobora guha umwana akagira ubuzima bwiza. Ikirenze ifite irimo DHL. DHL ifasha ubwonko bw'umwana kwidevelopa, kuba adapfa kwibagirwa ikintu yabonye cyangwa se yumvise. Mu yandi magambo imufasha kuba umuhanga mu ishuri. Iyi MyChoc ikoze muri Complete Phytoenergizer. Complete ikorwa hifashishijwe imboga, imbuto, ibihumyo n'izindi product zitandukanye ziri naturel, harimo na spirulina. Bivuze ngo iyo ufashe iyi Complete cyangwa se iyi MyChoc, uba wubatse umubiri wawe ku buryo kurwaragurika bya hato na hato bidashoboka, yaba ari abana n'abantu bakuru, ariko cyane cyane abana, kuko harimo n'icyo bita kokowa, ni igihingwa bakoramo shokora. Abana benshi bakunda shokora, ayifata yumva ariko agashokora akunda